Mbifurije gukomeza kugubwa neza no kugira amahoro n'amahirwe mwe mwese mudahwema kubana natwe Umuco Wacu TV. Nkushimiye cyane by'umwihariko ko wakoze subscribe, niba utarayikora nabwo kandi wayikora. Nkushimira gukomeza kubana natwe. Reka twongere turebere kamwe amwe mu mateka dusangamo cyangwa avamo amagambo yabaye ikimenya bose. Amagambo yabaye ikimenya bose akunze kuvugwa n'abantu benshi bagiye batandukanye. Ayo magambo akaba ariyo yitwa imigani. Rero ayo mateka yo akitwa insigamigani. Reka turebere kamwe iby'umwami Ruganzu Ndori ndetse n'umuhinza Gisurere mu Bunyambiriri, hahoze ari Gikongoro, ubu ni mu majyepfo y'u Rwanda. Nta mutwaro bakabeba uyu mugani rubanda baguca bendeye ku muntu w'umukene ugabanye bitakekwaga. Noneho abamusumba bakiha gukomeza kumusuzugura by'ishyari. Nibwo yamaze kubiganzuza ububasha, rubanda rugira bati nta mutwaro bakabeba. Wakomotse ku musinga w'umuhoryo witwaga Kabeba, isuti yabanenga mu Bunyambiriri ha Gikongoro, ahayinga mu mwaka w'1500. Muri ayo magingo Ruganzu Ndori yabundutse ikaragwe k'abahinda muri Tanzania, aho yari yarabundiye kwa Nyirasenge Nyabunyana mu Kakaremera Ndagara ya Ruhinda. Aza kubundura u Rwanda arangamiye abahinza bari bararwigabagabanije, abimburira kuri Rubingo irutongo rwa Kabuye Kajabana rya Kigali. Amutsindiwe kuri Jari aho bita mu nzoga za Rubingo, zibira ntizisese zikanyobwa n'abatabazi. N'uyu munsi harahari ndetse haranasurwa. Hari ikigo cyitwa Rubingo Campsite, n'ubu ziracyahari. N'amazi apfupfunuka mu binogo by'urutare, aho rafininuka ifuro rimeze nk'impiza. Abatabazi b'abacengeri bayanwaga bajya guhaguruka batabaye. N'uyu munsi hari ikigo cyitwa Rubingo Campsite, ushatse nawe wazahasura. Ni hejuru ku musozi wa Jari, mu ishyamba rya Jari. Ubwo rero Ruganzu amaze kwica Rubingo, atera Nyaruzi rwa Haramanga mu mukindo wa Makwaza Hibugwi mu Ndara, aramwica. Amaze kumwica ahindukirana iruhande yica mpandahande ngo avire ruhande rimwe. Ubwo araboneza ajya kwica Mbebiri Mabya mu Buhanda bwa Gatovu mu Kabagari, yica na Rutoki Rutukura mu Rutukuru rwa Muhanga. Abona gusubira iwe iruhashya na Mara mu murwa we wa mbere, dore ko wa kabiri wabaye uwo mu mwugariro wa Kigeme ku Gikongoro. Amaze kugera iruhashya ashyira urugerero i Gatovu kugira ngo azabone uko atera Gisurere hakurya yaho mu Bunyambiriri. Mu basinga bo kuri Suti ari bo kwa Bororo bwororaga impungu ibisiga bikumira hejuru. Ubwo ajyana na Muvunyi wa Karema, ishyogo rya Karema Sebitana, mugabo utuma zijya mu itorero wa Rwitega. Ajyana na Rucinya ruciye bugufi, ajyana na Senyabyambu. Baragenda bakeza Gisurere, bamubwira ko bacitse Ruganzu. Gisurere abyumvise biramushimisha, kuko akejwe nabo bagabo b'imiheto y'inkingi bazi kumasha bakamenya n'indi mihango y'ubutore. Gisurere arabakira, arabahaka, arabakunda cyane, nabo bagumya kurushaho kumukunda, ariko byo kumwiyegereza. Gisurere uwo yakundaga guhiga. Ruganzu n'abagaragu be babibonye batuma kubisumizi ingabo za Ruganzu ngo bazagandike kuri Mwogo. Barahagandika. Bukeye Gisurere arambuka ajya guhiga ku musozi witwa Nyagane, ajyana n'ingabo ze z'Ibunyambiriri na Ruganzu n'abagaragu be, Muvunyi na Rucinya na Senyabyambu. Barahiga bishyira kera. Ruganzu akaba yabwiye abagaragu be bajyanye ati mugumye mushuke Abanyambiriri, nimwiruke nanjye nsigarane na Gisurere nze kumwica. Barahiga. Bigeze aho bavumbura imondo. Muvunyi na Rucinya n'imbwa bayirukaho, basiga Abanyambiriri nabo biruka babakurikiye kugira ngo batabarusha kubw'imihigo. Ruganzu asigarana na Gisurere. Abonye ko basigaranye bombi bonyine, abandi bamaze kurenga umusozi, aramushuka ati reka twicara aha turuhuke, barahadusanga. Gisurere aremera, baricara. Ruganzu akaraga urushingo, arumutekerera itabi aramuhereza. Agitangira gutumura, Ruganzu amugwa mu ijosi, aramujigitira, aramunigagura, amwicisha umunigo. Intumba ajugunyaho. Akurikira Abanyambiriri n'abagaragu be. Amaze kubegera yongorera be ibyo amaze gukora. Baranyererana bajya kuri Mwogo kubwira ibisumizi ko Gisurere yapfuye.
ubwo ibisumizi biba birasakiwe, bitera ubunyambiriri birabutikiza. Umuryango wa Gisurere wose urazima, harokokamo imbuza kurahira y'umukene yihishe bayita kubwe, ikitwa Kabeba. Ruganzu rero yigarurira ubunyambiriri. Amaze kubwigarurira, mu Rwanda haduka inzige na Kagungu. Ibintu biradogera, inkuru ziracicikana ngo Ruganzu yishe Gisurere, none byatumye inzige na Kangugu byaduka mu myaka birayiyogoza. Dore ko Gisurere n'umuryango we bari abasinga b'abahoryo, abanyamuhango wo kuvuma inzige na Kangugu n'ibindi byona imyaka byadutse mu gihugu. Ruganzu amaze kubyumva rero agira ubwoba, ahera ko abaririza abantu bakomoka kwa Gisurere baba baracitse ku icumu. Mu gihe bakibaririza, inzige na Kagungu nabyo bikomeza kwiyongera, biba uruhunduguru. Abantu bakuka umutima bagumye kuvuga ya magambo. Ruganzu nawe agumya kugira ubwoba no kubaririza umuntu waba akomoka mu bahoryo. Bitinze, abanyambiriri batahura akagabo k'agakene karitswe n'urushimbo umubiri wose, kakandi kitwa Kabeba. Babwira Ruganzu bati umuhoryo twamubonye, ariko si uwo gutunguka ibwami. Ruganzu ati nimugende mumunzanire gusa. Baragenda bashorera Kabeba n'urushimba rwe rumugera mu ijosi. Reka urwishimo niyo nkoni. Baramujyana n'ibwami. Ruganzu amubonye arishima, aramwukagira, baramusiga. Kabeba amaze kwitamura inzobe, Ruganzu amukomorera ubunyambiriri n'ibyabo byose. Bamutega isunzu ry'ubugabe, bajya kumutambagiza igihugu cye. Ahageze rubanda iramusuzugura karahava. Kabeba ajya kuregera Ruganzu abanze kumuyoboka. Bamwe baratangwa barapfa, abandi baranyagwa. Abasigaye babonye uko ibintu bihindutse, baraharirwa baranyukirwa. Baremera barayoboka. Bararabuka baratura. Amaturo abisatumba. Kabeba arakunda aba umutware w'umwami n'umwami w'abahoryo bizirishiti. Nuko amaze kudendeza, ingabo ze zijya inama yo kumukura izina rya Kabeba, ziti nta mutware wo kwitwa Kabeba. Inama iranoga, bamwita Batsinda. Niyo nkomoko y'izina rya Batsinda mu bwami bw'abahoryo. Niryo ryakomeje gusimburana n'ayandi y'ubwami bw'Ibuhoryo kugeza ku ngoma ya Yuhi Musinga. Nibwo Ababiligi banyaze Batsinda wa nyuma umusozi wabo wa Suti, bawugabira Ntagozera ya Birasa w'Umwega. Ubwami bw'Ibuhoryo burangiriraho. Nuko abanyambiriri bamaze kwemeza ko nta mutware wo kwitwa Kabeba, bajya kumwitaba bati Karame mutware. Karame Kabeba irakuka. Inkuru rero ihera ubwo ikwira u Rwanda. Rubanda bayikurizaho umugani baca bashaka kumvisha ko umutegetsi wese uko ateye kose atagomba kuba insuzugurwa, bati nta mutware uba Kabeba. Kuba cyangwa kwitwa Kabeba kugayishwa gasuzuguro. Ngewe ndi Umushakamba Maurice, nkushimiye gukomeza kubana natwe. Ndizera nashidikanya ko wakoze subscribe. Komeza ubane natwe. Niba hari umugani cyangwa andi mateka wifuza kumenya, watwandikira muri comment tukazayakugezaho. Imana ikomeze kurinde kandi guha umugisha. Gira impagarike n'ubugingo.